Sahara ubutayu bwa mbere bunini ku isi nabwo burakura ndetse ku muvuduko wakagobye gutera impungenge ababyumvise kuko byibuze ngo buri mwaka ubu butayu bwongeraho ibirometero 2 busatira amajyepfo n'ahandi hose hasanzwe ubutaka burumbuka. Ibyo birometero 2 ubusanzwe biba biriho ibimera by'icyatsi. Urugero, muri Tunisia nubwo isanzwe ari igihugu gifite ubutayu, cyari gisanganwe n'ubundi butaka burumbuka buherereye mu gice kirimo climat du Maghreb kubera ubuhehere buzanwa n'inyanja ngari ya Mediterane. Nyamara kuri ubu ngubu raporo y'umuryango wa Afrika yunze ubumwe yerekana ko byibuze 75% by'ubuso bwa Tunisia buhingwaho bwugarijwe n'ibyago byo kuzimira buhindutse ubutayu burundu. Icyakora kwaguka k'ubutayu si ibintu byikora, ahubwo biterwa ingabo mu bitugu n'ibikorwa bya muntu birimo gutema ibiti, ibyuka abantu bohereza mu kirere bitera ishyuha ry'isi rigakururira ubutaka kumagana buri mwaka. Gukabya guca ibiti byo kwifashisha mu buzima bwa buri munsi, kandi nanone ugasanga byatemwe ahantu hasanzwe hari ibimera bikeya n'ubutaka bufite uburumbuke bugereranyije. Abahanga mu bipimo byo kwaguka k'ubutayu bwa Sahara bemeza ko Afrika yaba imaze gutakaza ubuso bwahingwagaho kugera ku birometero kare 650 mu myaka 50 gusa, bijya kungana n'ubuso bw'Ubufaransa bwose bwahindutse ubutayu. Ubisobanuye neza usanga icyitwa desertification ari cyo kivuze nyine guhindura ahantu ubutayu gitandukanye cyane n'ubutayu nyirizina. Mbere na mbere ahantu hariho hose watemye ibiti ugaharangura nk'uko Abashinwa babigenje ku ngoma ya Mao bashaka ubuso bwo guhingaho, bakibeshya bakabikora hafi y'ubutayu bunini bwa Gobi. Ubutaka butangira kumagana bugatakaza ubushobozi bwo kurumbuka, bikarangira ubwo buso bukuweho ibimera bugenda gusa n'ubutayu, ariko ntibuba bwakabaye ubutayu neza. Iyo ubwo butaka butewe n'isuri, isuri ihita itwara igice cyo hejuru cy'ubutaka hagasigara umusenyi, maze hahantu hagasigara noneho hasa n'ubutayu kanyabwo. Bene ibi bikunze kubaho ahantu hegereye ubutayu kuko n'ubundi ubutaka bwaho buba butarumbuka cyane, bigatuma kumagana byihuta, bityo isuri yahahindura umusenyi bigahita biba ubutayu buvutse munsi y'ubundi, bikajya gusa neza no kwaguka k'ubutayu nyirizina. Ibi bimaze kugaragara nk'ikibazo cyugarije Afrika kuko Sahara ikomeje kwiyongera mu buso, ibintu bifatwa nk'ikiza gikomeye. Hatangijwe n'umushinga ukomeye wo kurema icyitwa Grande Muraille Verte, cyangwa se urukuta runini rw'ishyamba ritoshye. Ni nk'umukandara muremure w'ibirometero 7,800 ukava mu burengerazuba ugana mu burasirazuba bwa Afrika. Ni ishyamba rigomba kuba afite n'ubugari bwa kilometero 15, rikaba rigomba kunyura mu bihugu 11 bya Afrika kugira ngo ube nk'umupaka ubuza ubutayu bwa Sahara gukomeza gusatira ibice byo mu majyepfo yabwo. Ni umushinga watangijwe n'umuryango wa Afrika yunze ubumwe mu myaka hafi 10 ishize, ukaba waratangiye gushinga imizi muri Senegal, aho usanga baratangiye gutera ibiti byibuze miliyoni 2 by'iminyinya buri mwaka, dore ko aribwo bwoko bw'ibiti byoroherwa no kuba mu butaka bwumagaye, kandi bingo byatangiye gutanga umusaruro kuko ahatewe bene ibyo biti hamaze kumera n'ibindi byatsi, ndetse n'inyoni zitari zikiboneka muri ibyo bice ngo zongeye kuza kwarika muri iyo minyinya. Ibi byanajyanishijwe n'iremwa ry'ubusitani cyangwa se uturima tw'imbuto n'imboga, ibintu abaturage bo mu bice byegereye ubutayu batari bazi ko binabaho. Kandi bene izo mboga ngo ni ubwoko budakenera cyane amazi yo kubwuhira. Nubwo wakwishimira urugero rwa Senegal rutanga icyizere cy'uru rukuta runini rw'ishyamba rigomba gukumira ukwaguka ku butayu bwa Sahara, Senegal nicyo gihugu kiza imbere kuri 11 byose birebwa n'uyu mushinga, harimo nka Mali itaratangira na gato gutera ingemwe niyo yaba ari imwe y'igiti muri iyi gahunda, cyangwa se Sudani nayo yahindutse indiri y'intambara ntiyite na gato kuri uwo mushinga ufite akamaro k'igihe kirekire. Nubwo bigoye, reka twizere ko uwo mushinga uzakomeza ukaturinda ko twasatirwa n'ubutayu bwa Sahara, dore ko ibirometero 2,000 buri mwaka bihinduka ubutayu bitazatinda kugera no mu bihugu tutari tuzimo ubutayu mu Bugande cyangwa se Kenya byegereye za Sudani. Tekereza kumva ko mu Bugande ubutayu bwaba bwabasatiriye. Birumvikana ko n'u Rwanda rwaba ari rwo